Leta y'u Rwanda itagendera ku mategeko, leta y'u Rwanda yemera kandi yubaha ibyemezo by'inkiko. Nicyo cy'ingenzi, kubaha ibyemezo by'inkiko. Ariko kuba wubaha icyemezo cy'urukiko ntabwo byakubuza kuvuga icyo utekereza kuri icyo cyemezo cyangwa se kugira icyo unenga. Ngarutse ku kibazo rero warubajije, u Rwanda ntabwo rwemeranywa n'umucamanza yavuze yuko abazanwa mu Rwanda nk'abimukira cyangwa se impunzi ngo bafite ngo hari impungenge z'uko bazasubizwa mu bihugu baturutsemo. U Rwanda ni igihugu kigendera ku mategeko yabayo mu Rwanda, yaba amategeko mpuzamahanga rwashyizeho umukono, ndetse yaba n'amasezerano nk'aya ngaya turimo tuvuga rwagiranye na guverinoma y'Ubwongereza, kuko amasezerano ahita ahinduka itegeko hagati y'abayabagiranye. Niba rero yarabaye itegeko, tukemera ko tuzabakira, ntagaruka kubakira kugira ngo tubasubize mu bihugu bavuyemo. Nibyo, kuko muri mata muri 2022 u Rwanda rwasinyanye n'Ubwongereza amasezerano yo kwakira impunzi n'abimukira, ndetse byavugwa ku Bwongereza bugomba gutanga $120 million z'amayero na amanyarwanda arenga $150 million. Ese ubuko abimukira batoherejwe, hari uruhande rugomba kugira icyo rusubiza urundi? Niba hari imyiteguro yari yarakozwe nk'uko twagiye turabikurikirana, byo biragenda bite? Ibyo ni ibintu byari byaratekerejweho, bazi neza yuko amasezerano ashobora no kuzajyanwa mu nkiko. Iyo ibintu bigiye mu rukiko, umuntu abaze ko bishobora kujya mu ruhande rumwe cyangwa urundi. Ikindi cya kabiri, amasezerano yateganyaga yuko ayo mafaranga azakoreshwa mu bikorwa byo kwitegura aho abantu bazaba by'agateganyo, ndetse no mu kubaka ibikorwa remezo by'aho abantu bazaba mu gihe kirambye. Ariko abo bantu bakazahaba, abimukira bakazahaba babana n'abanyarwanda bivanze, atari ukuvuga ngo bamwe batuye ku karwa kabo abandi batuye ku musozi wabo. Niba rero ibyo bikorwa byarubatswe, nibaho kubakira harateguwe, ntago bigiye gusengwa kubera yuko amasezerano adashyizwe mu bikorwa. Na nkuko nabisomye kuri Twitter ya Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza, aravuga ati tuzagerageza dukore ibishoboka byose amasezerano azagere aho yubahirizwe, ashyirwe mu bikorwa. Ubwo rero nibishoboka, ibiteganyijwe bizakorwa, kandi bitanashoboka ni ibikorwa n'ubundi byari bigenewe abanyarwanda nabo bimukira, ubwo abanyarwanda bazabikoresha. Ntawe bigeze bateganya yuko niba bitabaye hari ugomba kwishyura undi. U Rwanda rusinya ari amasezerano, rwavuga ko rwumva umusonga w'impunzi n'abimukira kubera amateka y'u Rwanda. None ko aya masezerano atagiye gushyirwa mu bikorwa hakurikijwe icyemezo cy'urukiko rw'ikirenga mu Bwongereza, igihe hagira abandi basaba u Rwanda gukora nabo ku bintu bisa n'ibi, u Rwanda rwabyakira rute? U Rwanda rujya muri aya masezerano ntabwo ubumuntu rwari rufite, ntabwo umusonga uvuze nk'uko wese rwari rufite wa Syria aho ngaho. Ni ukuvuga ngo igihe cyose azaza andi masezerano agamije kuvana ubuzima bw'abantu buba buri mu kaga, si yewe si no mu kaga, kuko baranicwa, barapfa, bagirwa bacakara, bararohama n'ibindi byinshi, kurwanya abo bantu bakora ibyaha byo kubagira bacakara, kubacuruza, kubacucura utuntu twabo, gushaka inzira nshya yo gutuma icyo kibazo gikemuka, kuko abantu bakomeza kurebera abantu bicwa barohama. U Rwanda ayo masezerano uzajyamo, kuko icyo rwari rugamije mbere na mbere ni ubwo bumuntu n'ubwo bunararibonye bufite mu bantu bahunga bahunguka, kwakira impunzi dufite uyu munsi 130 zirenga, kwakira abimukira bavuye muri Libya bakaba baragiye ahandi, kwakira impunzi zavuye muri Afghanistani. U Rwanda ruzakomeza kubakira nk'uko ruzakomeza kubahiriza amategeko n'amahame mpuzamahanga rwashyizweho umukono.